Bruce Melody. Kuba we yarakomeje kuri akagumaho kugeza kuri isaha. Imyaka 10. Umuntu wa mbere wanciye intege ni inshuti yanjye magara yitwa Bayingana. Yaravuga ati indirimbo n'abahanga. Wabonye amaraza. Abahanzi bariho n'abahanzi ba Covid niko jambite. Wasanga ari wariye, wasanga ari ishikabine, wasanga ari horikino kizigeza, wasanga ni babahanzi bivuga ko abanyarwanda babateza amatwa. Babadepaje kare. Ariko bedo yakomeje kubikora adukubita nyina na kwakona tugize gutya ati nka famiye. Wone famiye yanjye bose bari bazi ko nasaze byarahi. Arije nigeze gushwara na nitagushwa gutandukana na Tom Close. Hano na Bad Boys. Barasakuza bari neza twa sinzi ko byagize kuri zo barasakuza. Umwe mu bavandimwe banjye. Reka twongere tubahereze ikaze kuri 10 to 10 TV iyi ni YouTube n'ubundi ndabizi ko niba ari ubwa mbere ugiye kureba kino kiganiro cyangwa ugiye kurebera kuri no televiziyo yacu ubwo nawe kanda kuri subscribe nitwa Iradukunda Bertrand aka Iradukunda w'Imana ke umuhungu w'Irwamagana ke Baucheng hanyuma nganicaye ni muri Quiet Heaven Hotel iyi ni hotel iri hano ku muhanda ujya Nyarutarama cyangwa Main Road ya Nyarutarama usa nk'ujya mu kabuga ka Nyarutarama n'ubundi aho ngaho kabisa nta ngo hayobekiranye yanga ari cyapa ku muhanda ukirenga imwe muri societe zikorera hano Nyarutarama do Daniel Hepfo kabisa uhita utubona hanga dukorera muri Quiet Heaven uyu munsi twagirira amahirwe yo kwakira umwe mu bagabo biragoye kumuvuga mu magambo make nka kwa kundi bavuga ngo akira umuntu mu magambo make ntabwo byashoboka uyu mugabo ni a living legend cyangwa ni umwe mu bantu abanyamuziki bose tuzirahira mu gihe cyose yaba kiriho n'igihe yaba atagihari Imana yaramuhamagaye bamwita Muyoboke Alex Muyoboke wiriwe mwiriwe muraho neza Imana yamuhamagaye mutangira mu bwoba reka umwakurangire Imana kumpamagara aka kanya niba yitonze mbere yuko tuninjira mu kiganiro njyewe nkunda uburyo wambara personally nkunda uburyo wambara byatumye nibaza ikiganiro kimwe nigeze kubona babaza umugabo kuko yambaraga Air Force nyinshi ngo ugire Air Force zingahe ngo ugire amakoti angahe ntabwo mbese kereka maze nkareba amakote ndayafite by the way amakote ni menshi nambara ariko nari nkayambara igihe ndi mu kazi cyane akazi ka office cyangwa ngiye kubona n'abantu nambara ikote tu buri kote ikote ni ikintu cyubaha buriya ikote uzacunga n'ubwo washaka kurikoropesheri ishaje bashaka ukundi kuntu barikoresha ariko kugira ngo barikorope barishyira zimwe si no kwambara neza gusa ugira uranaberwa kubera ko wambara ibi bintu byiza ntuberwe nawe wabivamo wajya nambara nkajyajya turamusubiza cyane hanyuma uyu munsi ndashaka ko tuzaganira ku iterambere ry'umuziki kubera ko uri umwe mu bantu baharaniye iterambere ry'umuziki turaza no kugera n'ibindi bice tugenda tuganira ariko icyo nicyo kintu kuko niho hantu abantu bakuzi kubera ko nagishimishije tuvuze ku muziki wenda benshi 10 to 10 bumva umuziki wacu naho ugeze tu kubera ko mu mafoto ntago wareba amafoto ijana y'ibitaramo byabaye kera guhera wakinjira mu muziki ngo ubureme isura yawe ibi bintu watangiye kubikunda ibintu rero natangiye kubikunda niga muri secondaire infact muri primary urabona ko kuri abana muri primary baba baririmba utazi nyine ujya mu murongo utukuza umurongo sinakundaga kuririmba ariko nakundaga abaririmbyi ariko ngeze muri secondaire ndushaho kubikunda ko ni urabizi muri secondaire nubwo utangiye kumenya abasani bagezweho ni utangiye kumenya nuko byatangiye ariko biza gukomera ndi nko mu wa gatanu secondaire ko nacuruzaga imiziki kasete ibyara kasete zisigaye zitari zaza nibwo nabitangiye nkamenya umva iyo ucuruza niyo miziki umenya n'abahanzi baba bagezweho muri icyo gihe namenyaga abahanzi bagezweho haba ari mu Rwanda muri Afurika ku isi kuko niba ari umuhanzi ariko iyo ugezweho agomba kuzana tepu ye cyangwa kaseti icyo gihe mu kubikora wenda abibuka ibyo gihe nanjye ntabwo ndi mukuru cyane ariko ngira ngo ni ibihe byari bagoye kubera ko nta interineti ihagije nta interineti yari ihari uradawunodinga urajya kuri YouTube urajya kuri Spotify uradawunodinga indirimbo Muyoboke yazikuragaho icyo gihe ubundi nari mfite studio mu mujyi ifotora narafotoraga nari gafotoza wigeze kuba mukameze narafotoye cyane narafotoye kuko
no mu bintu narakundaga cyane nabyo byarimo hanyuma twabo nakundaga imiziki akabara umuntu twari duturanye aho hari studio acuruza tapes none nkaje nyo kure ama tape yo cyangwa cassette zo kumva urabona hari zamanye turazo batereje ndirwa nyumva guhabwa muri vacances kuko cyagenda igaga twigaga kugera saa 8 apremid nka bandi mukaza aho ngaho twarakurana na mukuru wanje agira abinsigamo mbigumamo amezo cassette nagunaga rero zikaba nyinshi naba ngiye kwishubwa nari mvuye ahitwa Kigali hangiye Rwanda International Academy taraba bisige twakagarama ajyanayo cassette muri ngiye kwishura ubundi abanyeshuri bari yuzuka abanyeshuri azangike bamwe bafite no turadio twa Walkman bakantuma nkamuca amafaranga 500 wewe iguza ngahe nayiguze trois so nkaje rero ubwo birangiye hari hari studio yabaga urabona hari hari kasi kujya nazicuruza nangira ngo kuri studio nzana manyeto ya dabaringaga muri kuri umuko zirikodinga ubuntu azicuruzaga hafi aho ngaho yitwa Bucyana n'ubarahari Jeffrey abo ngo Brokos abo ngo niwe wa tumwamamajera niwe wazicuruzaga bwa rafite iduka Kampala najya Kampala gusura abavandimwe banyu ko niba ari bari nkazanzanye aza mfite wenda nk'ijana cyangwa 50 zaba abandi bakunda nabonye noneho izo nguzo zabaga zihenze tuzabaga zari ifoto y'umuhanzi ari ifoto y'indirimbo zanditseho so gutyo biza kuba rero ko ntangira no kujya zicuruza cyane ndi najya ni Butare nkifite ya kamera yanjye ariko naza mwaka cassette ngeze Butare ngo ninjira no mu muziki ubijyanye na management nabwo tutazi ibyari ibintu byo kubikunda gusa witwa Humble Manzi James twari twariganye muri secondary twariguhura rero akama akanyina akambwira ati warize tugakora itsinda ukatubera manager kuko nabaganije ibintu bya management nabonye kuwitwa Mike Ross so aza kunyereka Tom biza kurangira Tom anyeguriye ariyo dukomezanyije mba manager wari ku manager mba manager ni hamba ajya gurinyita cyane riza kugukurikira guhera wiga Butare kugeza na nubu iyo umuntu avuze manager aba manager bambabarire ariko uyu muntu muri muziki tuvuze ngo manager manager uzo umutwe ni muyoboke ngo ni kuri nje ngo ni kuri nje wenda tunahera kuri Tom Tom ya waganiriye iki na Tom kugira ngo ajye kukwemerera gufata umuziki agushyire mu biganza byawe icya mbere Tom njye kuba manager we twarashukanye dusoka turashukanye ngo musokera urumva kuri manager wa Hambo hambere wabikunda kubinyita ari wanyeretse Tom ariko nyereka Tom ari umwana w'iwacu ku cyaro niganye na mukuru wa Tom famiye ya Tom kwa sekuru kwa nyirakuru nyina wabo hase twari tuziranye urumva abantu bacu ku cyaro ariko ntabwo nari muzi urumva ko twari twaravuye i Bugande Tom ari umwana mutoya narizanye na mukuru rero niwe akanyandikira afite abantu mu bwoko kutumva nko kutavuga yanyandikiraga message ariko natwe twajyanye Butare kwari yaratsinze natwe tujyanye Butare Tom ngo maze kumubona ntiyanyibwira mukuru akajya nyandikira akambwira ati hari umwana reka muri umuntu wanjye witwa Junior wigaho ngaho ashaka Junior muri campus zose ndamubura ugenza kuvuga murabaza ariko hari umuhanzi muzi twa Junior uba hano marambwa gabura nigiye atwa nigiye witwa Junior so kuvana icyo gihe Tom nyine dutegura show ubwo ntabwo ndaba manager wabo cyangwa Tom dutegura sho tugari ku muri campus ha twakora concert umva bambara afite muturimbo tubiri Tom bura namumenye afite album ya hip hop irangiye ndirimbo 9 n'utundi yitwa Maisha ndabwo nako twategura igitaramo tugashyira ufite ko dufite sare n'ubundi hari dufite sare y'ubuntu na sound niki ibitaramo biba hangaso kujya hari tugashyiraho CD bakaririmba tutegure concert ubwo na Frank Jo yari shuti yacu nabo byibuke twatwaraganye na academy na Monsieur Jo yararaho ngaho Biza kamikazi yararaho ngaho urumva ko abahanzi bose twari kubakoresha tugakora show
so duteguye show ikubirana nuko na munyashoza arafitemo concert hari mu kwezi kwa 9 tariki 10/2017 none dutangiye dufite show munyashoza aravuga ati nyira tubatubwira yuko nawe ashaka kuramo ntamwegera namwira ko rero twabihuza tugakora abanyeshuri urabaza urumwe munyashoza baraza kandi imirimo z'icyo namagoza ati se ko rari imirimo z'icyo namwe umuntu twishyuze mu kwezi kwa 9 abanyeshuri banga kuza twarahombye bikomeye cyane bikomeye ariko so rero kuva n'iki gihe urumva mu gutegura show niho nashwana na Tom Close dushwana sanga niko twari dufuye niba ashaka dukore live music nkamugara ntago tuzi uko byagenze so bivaho ariko de musukurikiyeho Tom araza noraza duhure dukomeze gahunda zacu atanyuke nyita manager na yavugana n'abantu ni manager wanjye biza kwedinga hapo bura Tom niwe uzizana ryitwa manager mu yo Alex nuko twakomeje so ariko tubikoze bisa nkaho bibaye byiza Toma recording ndirimba yitwa mbwira arikodinga kuki ubumwe arikodinga n'umugande witwaga producer Moze muri One Way Production so ubumwe ndanyara nimaze icyo gihe nimaze kurangiza maze ku defender ntegeze graduation urwa ko muri vacada ariko rese ko muri icyo gihe nahise njya no mu kazi ka leta taza kumbaza ngo kahe kubimaza urumva ngezeho nkoramo numva msubiramo ariko butomo turi hamwe bita ntegura album rero sasa umva arafite indirimbo ebyiri dutegura album yarafite indirimbo ebyiri ariko nareba na za zindi toma recordinga noneho mufririzo kugira ngo tuzakore mu kwezi kwa gatanu tuzarecordinga tuzarocinga album mu kwezi kwa gatanu cyo 2028 nibwo twarunciza album yitwa kuki muri campus icyo gihe uva muri ako kazi ka leta nibwo mwahuye na producer Morix Music. Morix ari butare yigaga butare ari hamwe na ari hamwe na batoma afite aga studio. Ahubwo icyo gihe buri umusare wari uhari nuri yabapfuye witwaga Dr Jacques. Dr Jacques ni wari ukora Band Boys. Ahari nyina meze neza. Ariko Morix akabaza gucuranga utuntu turyoshye nawe. Nibwo yakoze indirimbo yitwa ahera yakoze Tom Close naje kuri star cyane. So nawe yari mu hunga muri campus nuko niho yigaga. Urugendo rurakomeza bya byose abantu guhera kuri Tom Close abantu barabyibuka Tom Close ajyaho niba ntibeshya ni Dream Boys ajyaho Urban Boys ajyaho hacemo Social Mula na Davis D Charinanina ubu ngubu uri ku ibere rero Christmas Hat arimo harabwo asubira na kitigaje yaciyemo na pasta chamo eh ya arimo abantu bameze nk'atandatu aho ngaho tutaje tuzi kunserereza ngo musigaye mfite inarioni inarioni n'abaca mu ngaho ngo sigaye nganeje kunserereza ngo musigaye nanye gushaka manager ngo kubera ko manager gasinye bande urumvye giye bacaga giye cya Davis D na soshomura na Charina Nina basa nkaho baziye rimwe buriya 2013/2013 so Davis D papa yari yarambwiye ati umuhungu wanjye namara kuma nakora akarimba akabaye tuzasubiza umuhungu wanjye iryo gije bahita bajyanirana so na social agenda zikana na Charina Nina nyuma yaho ngira ngo hari nibwo hajemo muri abo bantu bose tuvuze wa managinze Chris Hart atarimo wenda niwe tutaribuze kuvugaho tuzo kumuvugaho byihariye kubera ko n'ubu ngubu niwe tugomba no promotinga muri abo bantu bose ninde ukumbura imikoranire yawe na Charlie Nanina na Tom kubera iki Charlie Nanina urebye bose hari ikintu gikomeye twagezeho ariko Tom umve ko ari umuntu twatangiranye twanabanye no mu nzu twanatatu gataye wacu twese wacu mu Mutara harakuntu no kuba n'izina muyoboka Alex kurimenya ni Tom Close kabisa yaba atari we ntago wenda mba ni umunyamakuru kugenda nenda no kwiga itangazamakuru cyangwa ni ibindi mutarazi nakomeje ka kazi ka leta mu nyumba najye banuma cyangwa ndi mu bindi cyangwa ndi muri gereza ni bya leta nuko yemeye so rero we Tom we hari ibintu byinshi twakoze byubatse n'izina ryanjye abantu bamenye ko nkunda umuziki kuko nibonaga nagaragarije yuko ibintu byose byahinduka mu muziki umuhanzi akubahwa kuko Tom yagiye kugeraho abantu baramwubaka yakoraga ibintu byiza so kuri Charina Nina rero nagaragaje dufatanyije nabo namwe mwese abanyamakuru ko umukobwa ashobora kuba yakora kariyeri kandi akayikora neza murabyibukanye ngo Charina Nina baza bityo yari yaragiye
bose nako baramaze kurongorwa boza ukubwa ragiye barongwe bigenda bite ntaya gumaguma mu gihe urumva so ako amugana igikintu naje tuzakiganira icyo gihe hari umuntu witwa Butera Norris ari mu kibuga wenyine ngajya mbwira Clement ariko ibifaranga urya kandi umunsi umwe zaza nange urumva ariko bo narabitekerezaho so ariko naje kuza kumufata ufata bari abakobwa umuntu abanyeretse na ifari ya sibura abanyeretse nina abanyereka tuza no kujyana muri bya byagumaguma ba bikinga ndababona so ndabasinyima yo kwashinyisha twamaze imyaka 2 nta n'ibihumbi 100 twari twakorera aba nago bajye bafime twakoze ndiri mu 8 ariko kwihangana kwabo bagize kumara 2 years imana iza kutwibuka dukubita indoro amaheta barabonetse so twabanye neza muri iyo myaka 4 n'amezi twamanye arangije tunashwara no munsi bwo ngabe gushwana kwagura abantu ngo cyangwa dutwaye amafaranga cyangwa iki ariko ikintu kiraza bu twatoratandukanye sibyo rero ntako ntabikumbura uri umuntu wagize ibihe byiza n'abantu ntago tubuze kugaruka wenda kujyatumye mutandukana turaza ndonyo no kubaza rwose ni impamvu mbivuze nuko mbizi gutajya ubikunda kubivugaho ariko nta impamvu yo kuvuga kubiri negative uyu munsi turimo ndashaka ko tuza kwiganira ku iterambere naho twifuza ko umuntu uzikigana umuyoboke uri umwe mu bantu batumye muzi kinyarwanda reka unyemerere nkoresheje ijambo urenga umupaka wa Kagitumba winjira no kukanyara we no kuk winjira ubugande ariko rura ni ndege kuduka twarakoze yambasho reka tuhere hano hafi ibi bintu kuki kuki mu bantu bose ba managingaga collabo ya mbere batekerezaga ari ya hari ahivye nuko wenda ari ahantu wakuriye ufite background cyangwa nuko n'umuziki waho wemera gukora ikintu wafashe no Burundi wibusiga no Burundi kuko Burundi nibayibuka niko indi bayitwa baza ya Tom Close na Farias cyane bakore kuri na station ya Kobirik urakoze cyane hano kwa Ndori supermarket nimo ndoka y'umugore wa Ndori ariko ari je ndiyo kibyo bintu urasabye station mu gitondo saa 12 bose akaza kumwesha nyiri station n'abantu imodoka ko ari nzana nkita nyisaba akayima kajya kubyutsa Farias ngo dushutinge saa moya urumva so rero wenda icyo warubuze kuri kubajyana Uganda cyangwa mu Burundi buryo umuntu yishima aho yishyikira cyane Uganda wibuke neza ko ariyo yari yowe muzi cyo muri South Africa hari abahanzi bakomeye beza benshi bose barimo noneho bikakubita ko ariho navukiye nakuriye abantu babo mbega bose nibo bisanzura nanabakoreshaga n'ibitaramo byibuka nyine muri campus abaga bakomeye ba Good Life ba Chameleone bajya gushandira abose nabazanye muri campus gukora ibitaramo twabaga tuziranye hari uwitwaga Magi nyuma mwibuka Folio Promotion Imana imwakire nawe yaratashye niwe wayazanaga abahanzi i Kigali nanjye nkafatira i Kigali nkazana muri campus so ibyo rero ni ibintu byampaga kuba approach kuri bo so biroroha rero kugira ngo mbwire umusano yawe uko yaba agezweho kungana gute kose ntindashaka gukora n'umuhanzi wanjye ibyo byahereye kuri Tom Close na Good Life Tom Close na Good Life kandi nabonye nkora n'umuhanzi wose ubonetse nanjye nashaka gufite hit ugezweho mu Rwanda akaba ari mpita nkorana n'umuhanzi nta kindi cyabiteraga rero umva niba ari Good Life ubwo ko nino nabazanye bakidekinga Chameleone mbazana baje bonyine baje gukora igitaramo cyo murabyuka bakoze kuri Petit Stade so aho rero gusubirayo mbazana muri Launch Tom Close sinzira mu byibuka kwa album ye byari byoroshye kugira ngo indirimbo mbabwira ngo dukore indirimbo tuyikore me mu Ed Kenzo na Dream Boys na Jack Chandiru kigera afite indirimbo yitwaga Gold Digger eh Gold Digger niyo rigezwe nyamo mu gihugu nakuba muri Africa hafi yose so nuko rero nabo bakoze Take It Off na Urban Boys me mu na Farias gukorana na Chanel cyangwa gukorana na Social Mura byabaga binyobera kandi wibuke ko nabo babaga baratwaraganiriye umuntu abashaka kuza ngo bakore ibitaramo hano nk'abahanzi benshi ba Uganda ba Ed Kenzo ba Good Life bacaga kuri gihe kuko baragwamagara bamamagaraga Uganda akaba tuvugane na Alex akarenge nawe tunagusiba amafaranga ubu nyine nkakubitamo n'ayanjye yabo ndene bakaza gukora nta kindi cyabiteraga nuko nko Tanzania giswari cyane cyinshi kandi cyangwa cyane gike cyane umugani wa Jole Messi urumva nta n'abantu ari nziyo ariko ubona bashaka kugeraho nabo byazaga umusaruro Professor J cyangwa abantu ntabwo bajya bamenya ko yakoranye indirimbo na Tom Close irahari so urumva rero maisha
byose nabashaka kwegera nabashaka gukora nende ariko nta kindi cya Uganda na n'abarundi nuko arahamye sanzuraga kandi bari bafite n'umuziki uri uteye imbere kuturusha wenda umuntu ashobora kwibaza mu ndirimbo zose wageze mu ruhare za collab y'abahanzi wa managing nabo utamanaginze wenda biro official wafashije gukora collab n'umuhanzi wo hanze y'igihugu yabo Uganda na Burundi indirimbo yahenze ukavuga ati ibi bintu nabyo ukareba amafaranga agiyemo ukavuga ati amafaranga ni menshi wenda utazi ikizavamo ariko ukavuga ati hano hagiyemo amafaranga menshi hanihera hari take it off take it off impamvu twari amafaranga menshi kwanza twari na benshi hari abandi boys ukari batatu hari jyewe ndabara amatike y'indege hari na Richard warashyiraga amafaranga abantu batanu bahagurutse n'abandi bo ku ruhande tuzajya tuvuga tugenda tukajyayo mu mahoteli kwishyura Washington washingiye gucaga amafaranga kugira ko n'umuhanzi nawe agomba kurya kubera ko amuzanye ngo recording Jackie twari tuzanye ariko bitari cyane ariko Washington twari ko amaze kuba bagahita na basindi akamuzana iyo dutwaye amafaranga nubwo ndi kumubare wayo ariko yari menshi by that time kiragiye yari menshi kuko numva ko twaje kagera mukanga no kudutora ngo tujye muri guma guma abanyamagusha muri abana bashitu rova so je gihe yo ishakwa twaye amafaranga hanyuma indi yatwaye amafaranga nagari korabo indi metwa zahabo ya cyari nanina zabira twaye amafaranga angana twakuze muri album half album yose cyangwa dukore audio na video yayo nkuko mwayi yabaye video international ya umuntu kugeza kuri uno muntu tuvuga ati Imana wenda ntago tuzeho aho ubwira umuntu ageze wa mugani ariko Imana yongeye kampa amahirwe yo gukorana nawe namukorera byinshi kuko wenda twatandukanye ntaramukorera nk'ibyo ubona nk'uyu usinyana n'umuntu hari plan decent bifite wenda bikaza kuzama gatoti utarageraho ugomba kugera umuntu uvuga ati uyu muntu Okay, tureke kubyita umwenda ariko uyu muntu nifuza ko wenda nakabaye kuba naramugereje ku kintu kinini kurusha nikuvuna ni Fatuma na Rurinda cari nani na rwose ntabwo ari umwenda ntabwo ari umwenda ko wibuze ngo bidungana murimo ariko kuri je hari vision nari mfite niramwibuka buriya nigeze no kuvuga nti ngize amahirwe narangiza ka barere ya management kuri cari nani abanyamakuru mwagize kumyiza ngo kwavuze ko kongeye abanyamakuru kujya mu bintu nzika gwera urumva impamvu mbivuga nari mfite album ya kabiri nagomba kuronshinga ku itariki imwe y'ukwezi kwa 12 nkuko nari nabikoze 2017 ku mbaraga twari dufite indirimbo na Shiba yenda teza saga melodi ya iririmbanye nawe irari yarangiye ngira ngo murezi mwara nayumvise bari bafite indirimbo na Bebe Cool nayo yarasohotse bari bafite indirimbo na Orez nayo yarasohotse zira zose igihe njyose zari narazikoze bari bafite indirimbo na Rikiba bari bafite indirimbo n'uwitwa Red Sun album nayo yarise korabo urumva rero biba birangiye nanone mu bantu twakoranye cyane nabo babonaga yuko ni bamwe mu bahanzi bapromisingaga kurenga iki gihugu bakagera kure twakoze tuwa i Burayi hafi ibihugu ugera ngo 8 murabizi byose uko byagenze twajyanye muri Santa Africa Santa Africa ni ahantu kure cyane amasaha 8 uvuye hano ntabwo ari ahantu ugeyo ugacyo wakumva indirimbo zawe ariko hari ingabo zacu hari na polisi zacu hari abanyarwanda batugeye kera so niba asanga indirimbo z'abarakobwa bazizi amateka agiye akora mu Bugande murabizi umwami kaba akaduhamagara ngo tujye kuririmbayo Museveni twajya ahantu Museveni akaduha amafaranga mu Burundi uko byagenze abaminisitiri baza baho baza muri sho ibibazo bya politiki bitari byaza so urumva rero hari ikintu cyari kirimo numvaga ntekereza kuba ko cyari nanina ndi bwo twigeze kujyana na Lagos Nigeria muri Nigeria ba abantu bakunda kuzi bikomeye cyane njya muri club imwe igiye arabivuga ko cyari nanina bahari akina indoor nono akina face to face kuma kala kazuke cyaranzwe no bo batamenyereye aba abantu batangiye gushakisha n'amakamera hose aho twicaye kandi ubu twicaye muri VVIP hejuru ko twari hamwe n'uramugabo witwa Two Face Tibia tujye sare n'ibintu mbona byabaga bifite icyerekezo gishobora guhina n'ubuzima bwacu gishobora guhina ubuzima bwa muzika nyarwanda abantu bakavuga bati cyari nanina nibo bahakandara bizi ko babivugaga
na mwibuka neza Diamond yaraje tujye kwari twarana abafollowinze kuri Instagram cyane performance twakoze murabuka performance yabaye yabereye Nyamata Diamond ari ndi twakoze ka Kigali abantu ngo babize twakoranye nawe urabize bora Diamond arapimba kabisa kwa kunyura abasane bateye agiye kora barakobwa bagiye kuri stage bakoze live music His Excellency yarahari ahita abyarabye abasichana ni wakari atangira kubona yuko bimuteye twicaye ahita abafollowinga ukabona yuko hari icyizere cyo cyane n'abari so abo rero tumi niho njye mbitekereza ariko simbiti naho kumwe ibindi biri imbere hari amakuru yawe ufite ko yawe yiye kumva ngo basho ko batandukanye andi makuru yo ku muhanda avuga ko bagarutse ibindi mujye mugenda mu biganirize ariko ntabwo ubika kitu cyandukana ko hari abamanege bicaye ngo ngo iyi ni timu yacu iriya timu ni timu ya mbere mpinga n'ubu ndacyayipinga iriya timu narayirebye ndabareba ndavuga bwe muje kwifotoza nta kintu mushobora ntabwo ari kumupinga nuko burya management ntabwo reka nkwe nk'urugero ndirimba managinga jaja hakaza hariya umuhungu ugezweho muri iminsi yitwa ndeba niba ari ruga urimba ndimo kwa dio akaza hano mu Rwanda akaza hano wibaza ko managinga jaja ko namereza njye ngo bakore nani nabaza gashyira mu kanye zangire ni ibintu bagiye ba nababonaga nkare abantu barankare harimo aba DJ nkabara harimo abahanzi ravuga mwebwe muri mu murambe so muzabaza so amakuru yabo ntabwo nyakurikira ntabwo nyakurikira nakayakurikiye barimo bakora imiziki n'amiziki barimo bakora so mgiye kumenya business bakora nabanije muzima bwabo reka tubifuze ko wenda bazagaruka wenda nubwo tutatu nicyo kintu nicyo cyasimisha muri muziki mundimo bateguye concert wajyayo yeye ni nge wa mbere uribuka tukimara gutandukana bakoze ari show ya Davido 7 billion in fact nange warasinye contract twaratandukanye nyina ngo harashize nkameze nkabiri nabo mwabukoje interview bwanyu nagiyeyo mbere y'abantu bose naniciye gutse ko nashaka kureka no performing batangiye kuririmba abafana atangira kuvuga yajya kuvugisira numva ariko uretse ko barana abakobwa b'abahanga biragoye kugira ngo uzanyumishe ko cyane n'abarimbaga nabi genda bazi uri imyaka iri hamwe n'umuntu ubuzi ndazi muri studio wari ukomeye cyane ndazi uri kuri stage wari ukomeye ndazi noneho combination yabo imbere y'abantu ukuntu aryoheraga abantu ibyo byose impamvu wenda n'abantu badukurikiye impamvu twabiganiriyeho no kugira ngo abantu bumve ko ashobora kuba ari umuntu wenda utaza kamaro k'uyu mugabo turi kumwe ariko ubwo ntabwo bagukunda umuziki ubwo nawe urakumvisha abo bantu bose bamuciye mu biganza cyangwa bamuciye imbere yakoranye nabo izo ndirimbo zose twagiye tugenda tugarukaho urabizi neza nawe urazibuka hanyuma tugeze mu mwaka wa 2019 mbere ya covid ndashaka ko wenda duhera kuri covid kugiye kugaruka 2020 covid iraje nko mu kwa kabiri tujya muri lockdown umuziki cyangwa showbiz ni kimwe mu bintu byatumye abantu ibagabanyiriza kwiheba ni nabwo niba ntibeshya Chris Art nabwo yakomeje gukora yabaganyirije kwiheba cyangwa yatekwiheba yabagabanyirije kuko umuziki watumye abantu basusurukije abahanzi basusurukije abantu ntabwo basusurukije abantu ko twari turi mu rugo ahubwo abahanzi abantu bamenye impano tutari tuzi kuko abantu baricaye ya sosiyete tutamamaje hano batanze amayumbizi cyane abari mu rugo gusa abantu babona umwanya ko ntakintu babaga bakora bakajya kuri YouTube bakajya kuri Instagram abantu abenshi nabonye bafunguye ama Instagram ngo barebe bakurikirana abahanzi bajya ku social media zose bajyaho bakareba umuhanzi 2020 2021 imyaka amaze cumi igera kuri 17 muri industry nibo bamwe twagize abahanzi benshi upcoming artist kandi beza ibi ni bivuga ndaguhera kuri 2010 kugera 2023 hagati aho hari harimo ba melodi soshomula mega kuva 2019 nako 2020 abahanzi bajemo wababara usanga ari melodi amagi bravane aya Christopher ari inyuma aho ngaho cumi na kabiri abashushuma usanga hazi umuhanzi umwe cyangwa babiri cyangwa batatu ariko ntabwo wabonaga upcoming artist bagera kuri 20 ndaguha urugero 2020 nakoze indirimbo nkorana na Oda Paccy nakoze indirimbo yitwa
ndaryohewe abahanzi barimo barabahanzi 99% batari bazwi indirimbo yabo ifite views miliyoni 2 n'ebya abahanzi bazi kuririmba bikwereka ariko nakoze 10 ariko mubona tekezaga nasanze ngeze kuri 30 hari n'indi nama twakoze tuzashyira hanze vuba irimo abandi bahanzi n'abandi batazwi twebwe twa munira social komozi nange ntumba ramenye ariko ahantu hanze usanga batabazi so rero niyo abantu babashe kureba niyo hatangiye kuza indirimbo ibishego bati bishego biba byinshi nta impamvu nuko barari bagabagaho gatini nta reka nshyiremo gutya abantu baza kuyireba kuri YouTube kuko n'ahandi nabo yo ku performing so byo sare ni ibintu covid nubwo yari mbi cyane tujya n'abagira tashano ku muziki wacu niho bakuri sati twababoneye tubona ko hari umuntu ushobora gucuranga gitari zose agacuranga ingoma agacuranga saxophone agacuranga byose tubona yuko atarabyize ngabyigiye kuri YouTube urumva ko abantu barafite umwanya ubundi reka tuze tunahere no kurinda ryohewe so njye numva ba pasi bavuga ngo igitekerezo cyane agitekerezo cyabo igitekerezo cyabo cyakorewe muri studio yabo ko twakoranaga tugishyira no kuri YouTube channel yabo koko twarakoranaga biro official nagize igitekerezo bora kuva kera habago new generation ariko abantu bibaza ko new generation ari kigano kizamara amasaha menshi hari muri 2009 2007 2009 hari harama abahanzi bitwa Rafiki Miss Yojo Chanel Family Squad Sergeant Robert KGB The Brothers Just Family oya abo baritsa gatoya wakije barabyinaga ntabwo bari bakaririmbye kuko kurimba byatangiye 2010 nibwo twababona none abo bahanzi basa nkaho bari barubatse urukuta ari nabyo kurikirana kugeza kuri isaha ubona ko nabo ziba zigoye hano muri iki gihugu abahanzi ngo bafatanye uba ku rukuta rusa nkaho ari bo ubwabo Bravo nako bazi kwigiza kuba gitwa goma babonye arindi yabanje mbere urumva none abahanzi wajya umwanzi wunduje ukabona biranze hanze biranze nibwo nafashe icyemezo manejinga Tom Close nuko manejinga Tom Close abantu babona indi style urumva kigiye hari bya Afrobeat tazi uko babyita bamwe hari ico ga style Rafiki hari Afrobeat bamwe ko nikoshwa uzisho magi nyakwigenda magi yakoze akajya kuzana KGB na kajugujugu gikondo babazana muri stade amahoro byari bishyushye ibintu bimeze neza so icyo gihe rero twaje ndareba ariko se kubera iki nta bandi bahanzi dufite havuka new generation yari yobowe na Tom Close Tom arakora ba bahanzi bajya guhita gutya kureba ku ruhande Tom yamaze kuba umustari ukomeye abatanga ku runshinga album Riderman abakubisemo araronshinze baronje ngabo birashyushye ah bajya kubona babona bene yikubisemo bajya kubona kito karaje umva ibintu birashyushye abanzi babaye benshi hari abandi bahungu bagiye baririmba bagacaho bazaga muri icyo gihe tafuganga ibirashe icyo gihiza twakuriye tinze ikintu kitwa inshuti z'ikirere inshuti z'ikirere buriya abana ntibamenyaga ibyariho ariko kwari kugira ngo nabo birwaneho iyi new generation yari icyo gihe ikora akazi kandi koko niko byagenze abahungu barashayininga habahaje ikitwa tafukanga none abaraperi babarihuje bari abantu bajya bibeshya ngo inshuti byari zagenze gute haje tafukanga iratubakamira ariko bari inshuti zacu kubera ko asanga burudoga arimo gukora na The Ben ari n'impfubyi y'indirimbo yabo iyo ntubwo yitwaga impfubyi so umuziki rero aho ngaho nibwo watangiye kugwa usara abantu batangira kubona umuziki kudasanzwe ya makampani tutamamaza hano twavuga gatangira kuduha amafaranga kugira ngo turonshinga amalbumu barafite batangira kuronshinga nabo bamizi batangira kuronshinga ariko ubu hasaga ari nka generation zisa nk'izihanganye mu gihe nabo bari bafite ikindi imbere yabo barafike abitwa ba Masamba Minani Rwema bari bahoga icyo gihe nabo ariko barababaga ntabwo bari recording muri studio nkuko abantu babikorera bakorera live music abo noneho baza bafite za full troops ku ma computer so iki gihe rero generation niko zaje bisa nkaho nabo birangiye akajyaza umuhanzi umukabona kujya musaraje kujya kubona Christopher araje gutyo kugera 2019 covid injiramo ariko twabonye abantu umuhanzi mubona barrier ways bagiye no kizigenza ba Kenny Solo ba kuri sat bwo tubona generation idasanzwe kandi abana bazi kuririmba cyane ukora ndaryohewe niba ntibeshye yasohotse turi muri guma mu rugo
Buriye yari mu kintu buzu buryo kijera bari benshi bari 10 nafataga babiri nkabajyana ku wanyu kuri TV10 kafata babiri nkabajyana ku isimbi kandi ku isiba gutyo gutyo byari promotion kwajyaga indi base gakinwa abantu barimo bakababona akubera kukirinda kugira ngo tutaza kwegerana atwara abo bituma indirimbo ikundwa indirimbo yarakunzwe birashimisha hanze hari umuntu uba muri habangurangora ari base nzana aba yabenye kuri Star Times ahita afotora kuri screen televiziyo aranyoreza ngo ati iki kiririmbo ni abantu nabaye kuri hano muzi mu Rwanda ati ko cyano cyatuzoza hano kuri ari cyo barimo gukina cyane so iki gihe rero habaye ibintu byiza mbona ko bishoboka kandi indirimbo yari nziza byanze bikunze niba mubireba umuhanzi araza namwe abanyamakuru mutabigize mu ruhare ndashaka kugira ngo nkwereke generation ko bagomba kwitondera ahubwo nabo bireba bakavayo Burise yakoze ikitwa ngo trap concert. Nagiye yasanga n'iyo muntu mukuru waro hari genyere ufite imyaka myinshi. Ubutaraza ari ngena yago. So rero nahagize nareba shaka. Umuntu tukabatungana rabubura. Ariko ni gitaramo cyane cyo heye. Uzo kuntu cyane cyo heye. Kubona indirimbo ntari numvaho. Ntazi kandi n'iyo muntu wambere ubwo ngo indirimbo z'abanyarwanda. Asanga abantu bose baraho barayise. Eh. Bakarimo nkita baza kugira ngo bataza kuzega wese. Ano yindi ngo yitwa Rogan Joe. Narebye abana baririmbana n'abafana babo kandi abafana batari bake bikwereka yuko music hari ukuntu yahindutse barabona ngo n'abahanzi bo kuri social media ba YouTube abafana babo usanga afite abafana urana handi muri babona ijya nitaba VIP irenze ba muntu hejuru y'ishye bitanu bana nebo ukuntu baririmbana n'abantu njye wongoreye Bruce namwe nti barabona ni bareke bamanuke begera abantu babo twe turi hano ndimo ntuzi kandi barabona baririmbana nabo ya ubona umwaka wa 2020 kuri bo wa mugani bavuze guhera 2019 kugera 2019 2020 2021 umwaka twabonyemo impano nyinshi kandi nziza tunifuza ko ndari niba ari nabandi babakomeza no kuza umwaka wa 2020 ni wabaye umwaka w'abanyamuziki kutinjiza amafaranga menshi ariko abanyarwanda badutiza amatwi nawe ubibona muri iyo cyane ikigwereka ko ariko byanagenze ni ibitaramo birimo kuba nabaha wabonye amareza abahanzi bariho nabahanzi ba covid niko jambite wasanga ari wari yere wasanga ari ishkebina wasanga ari hori kintu kizigenza wasanga ni babahanzi bivuga ko abanyarwanda babateza amatwi yaje no kuri stage n'ubundi ko bimeze ntago ategura igitaramo abahanzi mvuga atari bashizemo so rero abanyarwanda bateza amatwi bumva umuziki mwiza w'abantu batari bazi cyane cyo vunga umuhanzi umwe wagomba ariho buri umuntu twa Bruce ni umuntu eh Bruce arakomeye cyane Bruce Melody kuba we yarakomeje kuri ya akagumaho kugeza kuri isa myaka 10 myaka 10 muri covid abantu banatangiye abantu muri cyane baravuga bati ah twari ko dufite publika yacu muri covid yaje tuzagaruka bagiye kwituruva ba liyeri weza wanavugaga bajuno baba de page kare ariko bado yakomeje kubikora adukubita nyina na kwa kuna tugize gucya ati asinyishije gino kigenza no riya ndo abantu baratwika kabiso ariko ibyo yakoze ngenda bishima ndabishima kubera ko yabahaye platform nziza kandi nashimye ya wowe mu mboni yawe kuva igihe tuzo kuvuga igihe winjire mu muziki ko wende bya mbere ibya byuye wabize ya majoro waraye famiye cyo giye wenda duraza kutuna kutubwira ubundi cyo giye famiye yarabyumva aho ati ntasaze umuntu uvuye muri leta umuntu uvuye mu kazi ka leta kameze neza kugeza uyu munsi igiye muyoboke yinjire muri muziki kugeza uyu munsi urabona iterambere ry'umuziki kwijana mu maso yawe mu mbone yawe warishyira nko kuri kangara ba mehere kuri byo kwinjira mu muziki cyo giye na famiye bone famiye yanjye bose bari bazi ko nasaze byarahi ariye nigeze gushwara na nitagushwa dutandukana na Tom Close hano na Bad Boys barasakuza bari neza twa sinzi ko byageze kuri izo barasakuza umwe mu bavandimwe banje wa muri Australia aravuga ati nta kuno amanu kugahungira nk'i Bugande ugahunga kabi muzi kubera abahazi ko imbaga ari ibintu bikomeye cyane ntago family yanjye ni family rocky najya itaba muri ibintu mbamo tutamwitangaza amakuru so ibyo rero
ntago biba byoroshye ariko nira umuntu mukuru nabikoze nagiye kaminuza cyunshaka nari nkize umutima wanje mu bwenge bwanje nashaka kugira ikintu twahindura muri uyu muziki bado nshimira n'abantu abantu twafatanyije ba David twavugaga bo ngana vugaga ba Bob papa patkopi na yese YouTube bwa mbere we YouTube mukoresha patkopi na yenyereza nyarayo narise urumva n'abanyese muziki na Joseph nyiri nyarwanda basengesho za Joseph nawe surumva nabantu twabanye muri muziki tukomeza kwivura gutama ariko ntago nta amafaranga arare mara cyo twifuzaga burya rukuntu rimwe his excellence yigeze gutanga nkatumwe yaje avuga ukuntu anyira hari ku buke bwa teta tatagisa abo ukuntu bajya bakumva story bakura bumva yuko byanze bikunze bagomba kuzendera ya mateka byanze twabonaga twabona nkabona ibuga ndukuntu bimeze muziki wabo ariko ntavuga kubera iki twebwe ibintu tutabihindura so ngira rero kucyuvuga pourcentage muziki wacu ugeze none ahangaha ntago nakubwira ngo iri hasi cyangwa iri hejuru kanyishyira hagati hagati nyite 50% nyite ndaho kwita 50-50 ariko byibuze nyite nka 60% nayo yabahanzi birwanyeho cyane shimira aba bahanzi birwanyeho bakagumeza baka abato mu close twavugaga mbere ko tomo dukora concert ya mbere twakoze twakora 2020 nagiye hiza sikizi n'isikizi batayisho muri campus dufite ababyinnyi dufite ibintu byose ku 2020 sho nyishize ahagari z'ubuntu bara president bajyaga badutwara bagadutwara inyanza yo hajyana Kristo wa nyanza tugaperforminga tukavayo hari ikintu kitwa ngo ikizavamo twakora ikizavamo nge na Tom Cruise ubona urumva so ariko none ahangaha ubundi kirangiye nyuma ya covid oya 2014 16 abantu bakoraga amafaranga kontra zare zahari oya n'ubukira n'ubarahari abashaka uretse ko nababwira umuntu ko ikizavamo ntakizabona twaragikoreye urumva turagikora turatangira twize kuva inyanza tujya muri campus turi mu ivatiri na mike hari turimo abantu 8 ubyo urabyumva polisi urumva so rero kizamo twari twarakirwanyije none aha ngaho muhanzi urahamagara jyuna akagura ati miliyoni 3 kugira ngo ajye guperforming iwawe so nta kizaba mu kikiriho rero icyo rero nakubwira 60% 40% isigaye niyo kugira ngo sosiyete nyarwanda yumve umuziki ko ari business umuntu yuko abahanzi bari basagiye ihobe ubwo navuga bari 40% yumve yuko nafata umuhanzi kuri saa tukamusinyisha azamwamamariza product ye nk'uko Diamond babikora birashoboka ko Diamond amafaranga abona kugura za modoka n'amazu biriya byose akora ni amafaranga ava muri sosiyete ya Tanzania uburyo bamufata uburyo bamukunda natwe rero iyo 40% nebuka na ministeri ishinzwe abartiste kugeza kuri isaha uziko warukiri kutubwira ku kintu kijyanye no kugira ngo wena na leta nayo ihereze umuciro agaciro muziki ikintu navugaga igihe kirageze kugira ngo na ministeri irebana n'umuziki ndetse n'abahanzi ubwabo bamenye ikintu cyo bita uburenganzira bwabo birababaje ko batagira ahantu dukorera ibitaramo arena ni muri basket siko bimeze cyane arena ya basket ikimenye ko ya basket inyuma ubusanga harimo abantu bari inyuma ya stage se bareba gutaka naho ari intebe ni heza nibyo ariko nshimira abadutiza haranaheze cyane hari ahantu haraheze rwose nyakwa president republica rwose ndabivuze abo kujya ngo tujye tubivuga inyuma hari arena irahenze umuhanzi w'umunyarwanda kugira ngo ahigondere ni Bruce Melody ushaka gukoreramo cyangwa Bob umunyamafaranga ariko umuhanzi ku giti cye ngo atarajye muri arena bizatugora kuko haracyaheze kandi mpamvu ahenze nuko ntabwo dufite ahantu dukorera abo bireba rero bagerageza gusaba no kubwira abashoramari kuko umushoramari aje akarasanga arena iruzuye kuriya kugenda agafata seta akayubaka azadukorera amasho ibyo nabyo nibyo bituma n'umuziki usanga usubira inyuma ibitaramo byarahagaze by'amaronchi ko twakoraga ka Kigali sayine bati mufunge tutajya kuzana silent disco kuko nayo byasakuriza so ibyo byose ni ibintu bituma umuziki wacu ugenda bigura intege ariko kukuna nicyo cya mbere n'abanzi bagakora ibintu bifite karite hari ibintu basigaye bakora muri iyi minsi ugasanga element yakoze indirimbo Bob remasterinze niko n'ahandi hose bimeze buriya so ibyo rero ni ibintu byadufasha kugira ngo twuzuze byibuze tugere ijana ku ijana ko nagereye bameze ntangira iki kiganiro nabivuze ko ku kwintrodusinga biraguhoye kubera ko uri inzu y'ibitabo si ukwituka ntabwo nkwise umusaza yego ariko ni umusaza ejo nagize imyaka 43 mista
So Ten to ten TV, and kumwe na Jaja, Mukamezi, Kazi, wakamejeje. Murakoze cyane. Nanjye twari amwe ariko.